Imana izi biri mu mitima yacu. Ufite abantu bafite imitima utamenya kubera amategeko y'itorero n'amategeko ya korari, ugasanga we ntashoboye kubikora, ariko ugasanga irari rye ryose yarimariye ku mwana we. Bamukora ati oya ni umwana, oya ni umwana, oya ni umwana. Itondera isezerano, itondera isezerano, utavanga mu tundi tuntu bikagukoraho. Umukora ahamagara, uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe twishime tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Reka dusome ijambo ry'Imana rero, igitabo cy'abacamanza igice cya 15 umurongo wa 14. Haranditswe ngo abacamanza 15:14, haranditswe ngo ageze i Lehi Abafilisitiya bamusanganiza urusaku, maze umwuka w'Uwiteka amuzaho cyane, imigozi yari imudadiye amaboko ihinduka nk'imigwegwe ishiririye, ibimuhambiriye biradohoka bimuva ku maboko. Dusimbuke hepfo ku murongo wa 18, haranditswe ngo agumwuma cyane atakambira Uwiteka aramubwira ati wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe, none inyota iranyica ngwe mu maboko y'abatakebwe. 19 ariko Imana ifukura iriba i Lehi, amazi aradudubiza, nuko amaze kunywa umutima usubira mu nda arahembuka. Nicyo cyatumye hahimbwa Eni Hakori, hahimbwa Eni Hakori, hari Lehe na bugingo n'ubu. Nimwakire ijambo ry'Imana. Hanyuma ndashaka kuvugamo amagambo makeya tugasenga isengesho rivuga ngo Uwiteka Umwami Imana afukurira umuntu wese iriba uguye umwuma muri aya masengesho. Kandi ntawe utagwa umwuma, umuntu wese mu ruhande rwe Imana imufukurira iriba. Iki gitabo cya Samusoni cy'abacamanza kivuga kuri Samusoni, muvuze mu itangiriro Yakobo yari yaramuvuzeho, ariko amuvuga ateruye izina, amuvuga mu muryango wa Dani. Mu gice cya 49 yageze kuri Dani aravuga ngo Dani azaca imanza kuko ari umwe mu Bisiraheli. Amateka tuyakurikiranye byadufata igihe kirekire, ariko reka mvuga aha, kuko iyo usomye iki gitabo cy'abacamanza usanga Samusoni Imana yaramuvuzeho, marayika w'Umwami Imana ubwo yazaga agasanga umugore wa Manowa, kuko Bibiliya ntabwo ivuga izina ry'uwo mugore, ariko ivuga umugabo ari we Manowa, ari we se wa Samusoni. Mu gihe Abisiraheli bari barimo barwana intambara ikomeye cyane, kandi intambara barwanaga byari ibihano Imana yari ibahannye, kuko bari barataye Imana. Imana nayo ibateza Abafilisitiya barwana nabo, hanyuma habura umuntu n'umwe wabacungura. Abisiraheli basenze batakambiye Imana bayihindukiriye, Imana irebye yibuka ko yigeze kuvuga ko mu muryango wa Dani ariho hazava umuntu uzaca imanza. Hanyuma marayika w'Umwami Imana rero aramanuka yitegereza mu Bisiraheli bose, abona umugabo witwa Manowa ngo yari ingumba, we n'umugore we ntabwo bari barigeze babyara. Bari barasenze byaranze, baratanze ibyifuzo byaranze, ariko biba ngombwa ko marayika w'Umwami Imana yimanukira asanga uwo mugore ahantu yari ari. Nagira ngo nkubwire ngo aho uri hose marayika yahagusanga. Aramubwira ngo uri ingumba ntiwigeze ubyara. Abamushimye aho yababaraga. Umugore ati yego. Aramubwira ngo uhereye none ugiye gusama inda, uzabyara umwana w'umuhungu. None rero ntuzanywe ibintu bisindisha, ntuzarye ibintu bihumanya, akiva mu nda ya nyina ntuzamwogoshe, azaba umunaziri, kandi uzamwite Samusoni. Kandi uru rugamba ubona Abafilisitiya babazengereje, uwo mwana ni uzabakura mu maboko y'Abafilisitiya. Umugore bararyumvise, amaze kuryumva ngo umugabo we atashye aramubwira ati reka nkubwire mugabo wanjye, aha haje umuntu w'Imana w'umugabo, yambwiye ibyanjye byose, yambwiye ko ngiye gusama inda kandi nkazabyara umwana w'umuhungu. Abibwiye Manowa, Manowa hagira ikintu bita kwitonda cyane, aceka impamvu. Umugabo yaje mu rugo iwe kandi adahari, akavuga ko agiye kubyara umwana, kandi Manowa yari afite ibintu areberaho. Yabonaga Abisiraheli uburyo bari barasubiye inyuma, yabonaga uburyo abatambyi bene Eli babituganirije, uburyo bari bakinduye abagore barabamaze, yarebaga ibyareberaga mu makorari, yarebaga abigira gutya bakarara mu ngo z'abandi. Manowa agira amakenga ati none uwo mugabo yaje aha yaba yampingiye umurima, none bitebye. Ariko Manowa arangije abigira ibanga, ako nkavuze nk'umwigisha, arangije kuko Manowa ntacyo yapfaga n'Imana, arangije ngo arapfukama arasenga. Agira gute? Gira mwejyanye ngo isengesho ryawe iryo rituma Imana imanuka, atari ryo bagutwerereye. Aravuga ngo Uwiteka ndakwinginze, uwo muntu wadutumyeho yongera agaruke muri twe atwigishe uko tuzagenza uyu mwana namara kuvuka, nagaruke. Imana ngo yemerera Manowa, ahatsimbuye agiye marayika aramanuka asanga uwo mudamu. Uwo mudamu abwira marayika ati njye nabyumvishe, hari umugabo utabyumvishe, reka njye kumuzana. Aragenda aramuzana, aravuga ngo ngwino uyiyumvire. Iyo marayika ataza kugaruka uwo mugore agatwita, yari kubisobanurira Manowa aho umwana yamukuye. Marayika amanuka yongera guhamiriza barakorewe, iyo atagaruka we ahageze arahamusanga, baraganira. Manowa ati ni wowe? Marayika ati ni njye. Manowa ati ibintu uvuze ko bikaze, witwa nde? Undi ati izina ryanjye ntirimenyekana. Manowa ati ko kabaye, ntuzanire umwana w'ihene ngo utekere urubanza urye se? Marayika ati nubwo wateka ntabwo nabirya. Ariko Manowa yari anezerewe, yayumvisha umuntu uvuga ibintu akeneye. Uburyo yatunganyije igitambo ntabwo mbitindaho, ndagira ngo dusenge. Ngo marayika akora igitangaza, umwotsi uracumba ngo uzamuka mu ijuru ngo ajyana nawo. Hanyuma Manowa abyitegereje ati karabaye, turebye Imana turapfuye wa mugore we, turebye Imana n'amaso yacu. Umugore amubwira ngo humura, ntabwo ikitwishe, yemeye igitambo cyacu, ntabwo ikitwishe. Buracyararinda y'amasezerano, ushobora kuyitwarira ahangaha, wagera hariya hepfo ikaba iravutse, ntigombera amezi 9. Haleluya. Umugore baratwite, baraganira na Manowa, indigira ibintu yerekezaho, yajya kumwerekeza kuri Manowa ati wibuke icyo umwami Imana yakubwiye, kandi icyo yakubwiye ukirindisha icyo yakubujije. Babona aravutse, amaze kuvuka umugore akagera umwana nk'umwana umwe akamusimbagiza, akagira yashaka kugira ngo amutunganye amudekore, yashaka kumushyiraho ibisunzu n'ibintu bimeze ukuntu. Manowa ati witonde, bakubwiye ko nta cyuma cyogosha kizamugera ku mutwe havuta cyica. Bwira mwege mbwiye ngo itondere isezerano, itondere isezerano, utavanga mu tundi tuntu bikagukoraho. Have impamvu yamubwiye ngo ntazagire icyuma cyogosha mukozaho, yari abizi, yari azi ibiri mu mutima wa Mukamanowa. Imana izi ibiri mu mitima yacu, yari abizi. Ubu tufite abantu bafite imitima utamenya kubera amategeko y'itorero n'amategeko ya korari, ugasanga we ntashoboye kubikora, ariko ugasanga irari rye ryose yarimariye ku mwana we. Bamukora ati oya ni umwana, oya ni umwana, oya ni umwana. Hanyuma ejo hazaza ukazasanga umwana aramuruhije, ahamagaye abantu ngo baze basenge. Kandi biravuga ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo akiri. N'abanyarwanda baravuze ngo igiti kigororwa kikiri. Yarazi rero ibyo Mukamanowa atekereza. Imana izi ibyo abantu batekereza mu mitima. Manowa ati utibeshye ukakimukoza. Umwana aravuka koko arakura. Byo ntabwo mbitindaho, imyaka ya Samusoni yagize 12 ntabwo mbivuga, reka nigerageze 16 atangiye kurambagiza, naho ntabwo matinda. Yinjira mu rugamba rwo kwica Abafilisitiya ntabwo matinda, ahubwo reka mpere hano. Amaze kwica Abafilisitiya, amaze gufata ingunzu 300 azihambiranyije imirizo, amaze gutwika ingano zabo, ngo aramanuka ajya mu rutare rwa Etamu, muri ubwo buvumo aramanuka, aba ariho ahantu ajya kwihisha, ajya kongera gushakira izindi mbaraga. Yari yagiye ahantu kwa hamwe Comeka yatubwiraga kwa bakunda kuvuga ngo ni kwaje, ni ahantu nyine, ni ahantu rega hari ibintu utakuramo abantu baririye ahantu, hari ibintu utakuramo bayumva uko byagenda kose, hari ibintu utabakuramo, hari ibintu utakuramo abantu basenze, hari ibintu reka. Ni nko kubwira umusirikare ngo azareke gucukura indaki, ntibibaho. Ibintu utakura mu basenga. Icyakoze abiga gusenga n'abigana basenga bibavamo, ariko abantu basenze hari ibintu utabakuramo uko byagenda kose. Ngo agezeyo Abafilisitiya barazamutse batera i Buyuda, ngo Abayuda bababonye barababaza ngo muje kumara iki? Umva uko Bibiliya ivuze, baravuga ngo tuzanywe no kubaha Samusoni yadukoreye ibintu bibi. Abayuda batahagaze hamwe ngo bahamagare Samusoni barwane, ahubwo abari babafata inzira basanga Samusoni iyo yarari. Nyumvira aka kantu. Ntabwo Abafilisitiya bari bazi iyo Samusoni ari, ariko Abayuda bari bazi iyo Samusoni ari. Kandi Samusoni yarwaniraga iki? Abayuda. Ariko Abayuda ntibafasha Samusoni, ahubwo bajya gufata Samusoni. 3000 biramanuka bimusanga ahantu yarari. Byambwiye ngo imbaraga zikurwanya ntabwo zoroshye. Abayuda 3000, ubwo hagiyeho n'amaboko yabo, bimaze kuba ibihumbi bingahe? 6. Shyiraho n'amaguru yabo abiri, ubwo ni 10 na bingahe? Na 2. Shyiraho n'amaso yabo. Ibyo byose byari bikanuriye Samusoni. Ibigukanuriye umwe, nta ngingo ufite kurengera mu bantu, hakenewe Data wo mu ijuru. Turaza gusengera abantu barwanye bonyine, babuze abantu babafasha, barwana bonyine. Baramanuka bamusanga hari Samusoni abonye, baravuga ngo muzanywe hano niki? Baramubwira ngo tuzanywe no kukuboha ngo tugutange mu maboko y'Abafilisitiya. Ntuzi ko badutwara? Babatwara se babatwaraga neza? Hari abantu bateze amaboko bemera ikinyoma ukuri kwaza bakakurwanya, ariko ikinyoma cyaza bagakoma amashyi. Samusoni ati nicyo kibazanye. Undi ati Samusoni abitegereje aribwira avuga ati mwebwe nta mbaraga mfite zo kubarwanya muri bene wacu, ariko imbaraga zo kurwanya umwanzi zo ndazifite. Aravuga ngo nimundahire mwebwe niba ntacyo muri buntware mutari bunsumire. Aravuga ati ntacyo tugutwara, ahubwo turakuboha tukudadire, nitumara kukudadira tubagushyire. Umva impuhwe bari bamugiriye, ngo bamubohesha imigozi mishya baramuzamura. Abayuda 3000 baramushorera bamutanze mu maboko y'abanzi ngo bamwice, baramuzamura. Abafilisitiya bari ngo bari bategereje bameze nk'intazi, bavuga ati ari hehe? Hari imbaraga z'abadayimoni ziba zidutegereje. Ngo bagiye kubona na Samusoni araje bamuboshye, Abayuda bamusunikiramo hagati bati ngaho genda wirwaneho. Barangije baritaza bajya hirya ku ruhande. Samusoni asigaranye n'Imana. Iyo amaboko y'abantu agiye, amaboko y'Imana arakora. Va ku bantu, ushaka Imana, ushaka Uwiteka, bigishoboka kabanywa, umushake hakiri kare, umushake hakiri ku manywa. Nibumara kugoroba inzira itakigaragara azakwiyereka. Bamuta hagati. Abafilisitiya barangije baramuzenguruka. Bamaze kumuzenguruka bati wongeresha, baritakuma. Vuko Bibiliya ivuga ngo aho yarari irehe, ngo umwuka w'Imana wahise umanuka uza ari mwinshi, umaze kumuzaho ngo arawuzura. Akimara kuwuzura, ngo imigozi yari imudadiriye ngo irashirira, ngo ihinduka nk'imigwegwe, itangira gucagagurika. Umva uko umuririmbyi yavuze, yaravuze ngo mu gihe hagize icyaza kikantesha inzira yawe cyangwa kikandemerera muri uru rugendo, haravuga ngo uzaze ucura umugozi, uzaze ucura umugozi uzabumbasha umutima. Iyo migozi yarashiririye iratwikwa, imbaraga z'Imana zirayishiririza. Winginga Imana yohereza umwuka wera, ushiririza imigozi ikuboshe, ushiririza imigozi iguhambiriye, ngo biradohoka. Samusoni barahambutse. Abayuda bane babaho bari bamurebye bati ko twabonye tumuboha none abohokeye hehe? Baheruka baboha ariko ntibazi aho Imana ibohorera, baheruka bazirika ariko ntibazi aho Imana izirikurira. Zamura haleluya! Imbaraga z'Imana zijya zibohora abanzi n'abagome bakihahagaze kugira ngo batazitiranya ibindi. Hirya aho ngaho ngo muri icyo kibuga aho bari bagiye kumwica, naho Imana yabonye aho bazicira Samusoni ihashyira intwari zamurwanirira. Ntumbaze ngo hari agasaya k'indogobe, ntumbaze icyakahazanye. Ngo Samusoni agakebutse ngo abarakabonye, umwuka aramwongora ati genda ukararuzi. Samusoni ngo aratambuka araroza ka gasaya k'indogobe, arangije ngo akicisha Abafilisitiya 1000. Arangije aravuga ati nukuri Uwiteka we, ati agasaya k'indogobe koko kisha abantu 1000, ibirundo ni ibirundo. Abayuda babonye Abafilisitiya bose bapfuye, aravuga ati noneho ubwo twamutanze mu bagome bakaba batamwishe, nta kindi gisigaye, natwe aratumara, ni twebwe twamuboshye. Bahise bakoresha tekinike ya nyuma, ni ukwiruka. Ubwo bati twigireyo ataza kutwiyayuza. Nyamara Samusoni nta mutima yari afite wo kurwana na bene wabo, ahubwo yari afite umutima wo kurwanirira bene wabo. Haleluya! Yari afite umutima wo kurwanirira bene wabo, kuko yari ari mu muhamagaro. Umuntu uri mu muhamagaro ufite Imana nta mutima agira wo kurwanya korali, ahubwo agira umutima wo kurwanirira korali. Ngo arangije ngo agasaya yakajugunye hasi, akajugunye hasi ahita afatwa n'umwuma. Niho tugiye gusengera. Umwuma uramufata, umwuma uramufata. Kandi umwuma ujya ufata umuntu kubera urugamba umuntu yarwanya. Urushyize kera ruhinyuza intwari rukazigora. Na Aburahamu yavuganye nayo, ariko bigeze ku kirengarenga biba biramucanze. Nta wakugaya, nta n'uwaguseka, oya, ahubwo winginge data umwibutse iby'imbaraga. Abakobwa barwaye umwuma, barwanya intambara bayirwana bonyine, ariko umwuma urabafashe. Hari abadamu barwaye umwuma bayirwanye bonyine, barwana iziwabo aho bavuka, barwana izo kwa banyirabukwe, barwana izo kwa runaka. Abagabo ntibabafasha, abagabo bazirwanya, abagore ntibabafasha, ariko imbaraga zirarangira. Ariko data wo mu ijuru, data wo mu ijuru, data wo mu ijuru mwarwananye nawe, ntakureke, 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 ntakureke. Yibuka yuko yavuze ko turi abasirikare beza bogejwe mu maraso. Jya nitegereza ibihugu byo ku isi bijya byicara bikibuka abantu babanye mu rugamba, kavuga ngo abantu twarabanye mu rugamba nubwo bashaje batagishoboye kurasa, ariko reka tubashakira akantu, bakagira inkunga babatera, bakagira amazu babubakira, bakavuga ngo aba ni abantu bakomerekeye ku rugamba, bakavuga ngo baradufashije, bagahora bamwibuka. Natwe twakoreye guverinoma yatsinze, ntabwo twakoreye guverinoma yatsinzwe. Ubwo ijuru ryatsinze abantu baguye umwuma, data batera inkunga. Ngo aragwa aramanuka, ngo agwa umwuma. Amaze kugwa umwuma, Abayuda aho bari babona ko Samusoni aguye. Bayuda, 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 Bayuda bagucungira, bagucunga, ni ukugucunga. Gahunda yabo ni ukugucunga. Bayuda ni ukugucunga, ni ukugucunga. Babona araguye, babonye aguye bati n'ubundi birarangiye, ka tujye kubwira Abafilisitiya baze bamuhuhura abasigaye, n'ubundi birarangiye. Hanyuma ngo mu gihe Abafilisitiya barimo baza bavuga ati tujye kumuhuhura nubwo yishe bene wacu, ariko tumwiyayuze, Samusoni ngasenga isengesho aravuga ngo Uwiteka wadukirishije ukuboko k'umugaragu wawe, none inyota iranyishe, nguye ahangaha, nguye mu maboko y'abatakebwe, none ndarangiye. Uwiteka we, ko hari ibyo wakoze mbere ubu ntiwabikora. Za mbaraga zawe zatumye mfata ingunzu 300, zimwe zatumye nica Abafilisitiya, ubu ngubu ntabwo zakongera ngo zize. Imana ngo yumva isengesho rya Samusoni, irebye mu gitabo isanga Samusoni aracyari ku rugamba, ntabwo aradezatinga, aracyarimo kurwanirira Imana. Imana hiri iravuga ngo ninohereza marayika, aratinda nk'uko yatinze mu gihe cya Danieli, ababisha baba bamwishe, reka mwoherereze ubutabazi bwa vuba. Biba ngombwa ko Imana yimanukira. Vuka Bibiliya ngo kubwo gusuhuza umutima, kunyagwa k'umukene no gusuhuza umutima k'umunyamubabaro, iravuga ngo nonaha ndahagurutse. Imana aba ariyo yihagurukira, Imana aba ariyo yihagurukira, ntigire uwo yohereza yihagurukira. Kiramanuka. Ubundi ibintu byose Imana yaravuze ngo habeho, habaho, ngo habeho, habeho. Ibintu bibiri yakoze ni ibintu bibiri ubundi yakoze maze gusoma, wenda nzavumbura n'ibindi. Yageze ku muntu igiye kurema hishyiramo amaboko, no kwa Samusoni yashyizemo amaboko, yashyizemo amaboko ngo yaramanutse aho ngaho, aho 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 aguye, aho ngimufukurira iriba aho ngaho muri ubwo butayu, ku kibazo ahagazeho. Haleluya! Iravuga ngo ndarigufukurira, twarataramanye, twarabanye, warandwaniriye, warinze ubuhamya, uracyari mu isezerano, ntabwo nakurekura, ntabwo nagutakaza, sinatuma bakwivugira hejuru. Imifukurire iriba. Iravuga ngo igikenewe kugira ngo Samusoni akomeze urugendo ni uko haza amazi akanywa agahembuka. Imufukurire iriba ngo havamo amazi adudubiza. Uko yadudubizaga ngo yari aryamye akadudubiza Samusoni arimo anywa, abanzi batararangiye naho Samusoni arimo aranywa. Abanzi batarapfuye naho Samusoni arimo aragira gute? Aranywa. Ngo amaze guhaga, kiro mwejye mbwiye ngo n'ubu twaje kwiriba, twaje kwiriba, twaje kuvoma, tudubiza amana tunyweho, twaje kwiriba. Yo hayaye, dudubiza amana tunyweho. Mwigira juru dusenge, dudubiza amana tunyweho, hayiwe dudubiza, dudubiza amana. Aranywa, amaze kunywa arahembuka. Bagiye kubana babona Samusoni arahagurutse, babona aratambutse, babona arakomeje, arenga intumbi z'Abafilisitiya, arenga ibibazo, akira gukomera, akira gukomeza. Haleluya! Abayuda babibonye baba baramwaye, kubera ko Samusoni yari ari kumwe n'ivuga bikaba yategeka bigakomera. Umwami Imana nagufukurira iriba aho uhagaze, kandi si hirya kure, aho muri karitsiye, aho ngaho. Si ngombwa ngo ibikorere i Bugande, si ngo oya, aho abanzi bakugose. Ndashaka yuko twiba ntingeragezwa n'isi, mva amajwi, numva amajwi nkinginga iteka ngo ababisha baranyegere bari inyuma, nyamara umwuma ugufatiye mu kibanza warwaniyemo, umwuma ugufatiye aho wasengeye, umwuma ugufatiye muri korari, umwuma ugufatiye aho wahamirije Imana, umwuma ugufatiye mu muryango washatsemo, umwuma ugufatiye mu kazi ukora. Kandi koko nta wakurenganya, warwanya intambara uzirwana uri wenyine, nta maboko yagombaga kugufasha, niyo yagutanze, abagombaga kukurwanirira nibo bagushyize mu mirongo y'abanzi. Inginga data umubwire ngo mfukurire iriba, umukobwa imufukurire iriba, umusore imufukurire iriba, umukecuru imifukurire iriba. Umurimbyi aravuze ngo n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Tugiye kwinginga ivuga bikaba yategeka bigakomera. Muri aya masengesho kuri uyu munsi wa kabiri hakenewe iriba ry'Imana, tukongera tukarinywaho, tukongera tukuzura imbaraga, tugakomeza, tugakora n'ibindi tutarakora. Imana yiteguye kudukoresha. Twese tuvuge ngo amen. Ndagira ngo Samweli atambuka azasenga Imana. Imana ibahe umugisha, murakoze. Dusenge twese. Mana mu izina rikomeye rya Yesu, zamura ijwi ryawe, niho uzaho wakamukiye, niho uza umwuma waruguye, ubwire Imana muri aya masengesho nawe Imana igufukurire iriba, Imana yongere ihembure ubugingo bwawe. Wari wumye rwose, ariko kubw'ijambo ryawe Samusoni yaratatse, utarataka ntabwo byakunda. Samusoni yaratabaje abwira Uwiteka Imana, arabwira ngo Uwiteka we waradukirishije kuboko k'umugaragu wawe, none inyota iranyishe ngo mu mwoko watakebwe. Ibutse Imana uburyo wabanye nayo, ibutse Imana uburyo mwagendanye, ibutse Imana uburyo mwagiye mubana. Imana uyibwire ngo Mwami ntiwemere ko ngumwuma, ntiwemere ko ngomwa watakebwe, mu izina rya Yesu. Yesu. Zamura ijwi ryawe ubwira Imana, bwira Imana muri aya masengesho. Nawe takira Imana, Imana igutabare, Imana iguhembure, Imana iguhe imbaraga, Imana igusubize umwuka wera. Imbaraga zawe Yesu. Pena bolastikita koza bevo dalla panti di use foktai riko uterebezi fo yonizisti fo draini te entota kosimo fena tango yastika. So she is the vima pato sons of the monge kan darawe ya kerasto from the by ditaki daroza fo edronomestan. Imana ihembure, Imana ihembura iri teraniro, Imana ihembura ababyeyi, Imana ihembura abagabo bari muri iri teraniro, abasore n'abakobwa baje. Imana nibafukurire iriba, iriba niridudubize, nibahembuke wa Mana we. Uyu mwuma turabanze, uyu mwuma turasenze, yewe Mana we, turaguhamagaye, turinde uyu mwuma, dufukurire iriba mu izina rya Yesu. Turinde kugwa mu maboko y'abatakebwe mu izina rya Yesu. Onita parasa kubita imbaraga zose. Asante, haleluya. Imana igaragare, Imana igaragare, Imana ihembura abantu bayo, Imana ihembura abantu bayo. Ubarinde amaboko y'abagome, ubarinde amaboko y'ababisha, barinde imitego y'abadayimoni aho umwanzi yarabateye hose. Imana ibimane, Imana ibarinde inzobo satani yaracukuye, Imana izishibe zabarwanyaga, Imana ibirwanye katika jina la Yesu. Dukubisize imbaraga, dukubisize imbaraga, dukubisize imbaraga, dukubisize imbaraga zabarwanyaga, zarwanyaga ingo zabo, zarwanyaga abana babo, zarwanyaga akazi kabo, zarwanyaga ubuzima bwabo. Imbaraga turazikubise, turazikubise. Haleluya. Pilestom, Pilalotakia, Jelevere Kosini, Tonage Grama Fight. Imana iganze, Imana ikore ku bantu bayo, Imana itange guhemuka muri aya masengesho uyu munsi wa kabiri. N'abadukurikiranye Imana ibahembure, abadukurikiranye online nabo Imana ibasure, bakize umwuma, bahembure wa Mana we, bahe ibihe byiza byo gusenga. Twirukanye intege nkeya, twirukanye umunaniro w'abadayimoni, twirukanye izi mbaraga zasikamiraga abantu, twirukanye izi mbaraga zashaka kwica abantu. Dukubise abadayimoni, kubise abadayimoni, turinginze Yesu. Haleluya. Imana ihembure. Urakoze Mwami, turagushimiye ko urukiye muri iri teraniro, uje gukiza Mwami, uje gukiza Yesu, uje gukiza. Brikistoprite peritakosimafo obi attacked. Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Ma akos uyu munsi bimenyekane, uyu munsi bimenyekane, bimenyekane ko Uwiteka ari we Mana, bimenyekane ko Samuduha twasenze, bimenyekane wa Mana we. Abari baguye umwumu bahembure, abari baguye umwumu bahembure, ubahe izindi mbaraga nshya muri ukwezi kwa 11. Tanga imbaraga nshya zitwinjiza mu uyu mwaka wa 2025. Imana itanga imbaraga ku bagabo, Imana itanga imbaraga ku babyeyi, Imana itanga imbaraga ku rubyiruko mu izina rya Yesu. Intege nke zihunge, Data wera, ibyari bitsikamiye abantu berekure, ibi bitotsi bikurweho, zimbaraga zabarwanyaga Imana izirwanye, Imana izirwanye, Imana izirwanye, Imana izirwanye. Haleluya, haleluya. Imirimo y'Imana igaragare. Urakoze wa Mana we, pelini staffo, urakoze kuhembuye, urakoze kukijije cyora cyawe. Tugukomeye amashyi menshi, komera Imana amashyi menshi, ishimire Imana ihimbazwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen.